rya Yesu muraho. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga ngo iki ni cyo gihe. Kandi nagira ngo ubwo tugaragaza ko iki ari cyo gihe tuze kurebera hamwe ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu, bigaragaza uburyo isi igiye kurangira. Ndagira ngo rero mbere y'uko twinjira mu ijambo ry'Imana tubanze dusenge. Mana yacu, turagushimye cyane, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye ukuntu waturemye ku ishusho yawe, tugushimiye ko wabaye hafi yacu ukatwigisha ijambo ryawe, ukatwereka aho ibihe bigeze. Izina rye rihabwa icyubahiro. Reka rero dukomeze kugushimira no kukuragiza iyi gahunda kugira ngo amagambo tugiye kuganira azabashe kugirira benshi akamaro, kandi ari aba tugiye kuyaganira ari n'abandi bazayumva mu kindi gihe, azatume bafatira umwanzuro mwiza wo kwimurwa bava muri iyi si, bazabone guke mu bwami bwawe. Ngaho rero tugirire neza kuri uyu mugoroba mu izina rya Yesu, amen. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Tugiye kurebera hamwe ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu n'ibyo kurangira ku iyi si. Turasomera hamwe ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka. Turareba mu gice cya 21, maze dusome umurongo wa 25 tugeze uwa 28. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka, igice cya 21 umurongo wa 25 turageza 28. Hari amagambo agira ngo, kandi hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kandi no hasi amahanga azababara bumirwe, bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Abantu bazagushwa igihumure n'ubwoba no kwibwira ibyenda kubaho mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo bazabona Umwana w'umuntu aje mu bicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi. Nuko ibyo nibitangira kubaho, muzararame mwubure imitwe yanyu, ubwo gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohoka. Ijambo ry'Imana ahangaha riratwereka ko hari ibintu bizabaho mbere y'uko Yesu Kristo agaruka, kandi ngira ngo iyi minsi ya none muriho murabireba. Aya magambo rero arakomeye cyane ndetse afite uburemere bukomeye, kuko hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri. Amahanga azababara bumirwe, bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Kandi ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo bazabona Umwana w'umuntu aje mu bicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi. Nuko ibyo nibitangira kubaho, muzararame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohoka. Aya magambo ubu ngubu barakomeye cyane. Turararikirwa kugira ngo twubure imitwe yacu, kugira ngo dutekereze ku bigiye kubaho. Yesu Kristo ntabwo yashatse gutungura abantu, ahubwo ahereye ku bigishwa be n'abazabamukomokaho bose, yababwiye ibimenyetso bazareberaho kuyenda kugaruka. Reka turebe muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo, igice cya 24 umurongo wa 6 turageza wa 14. Hari amagambo akomeye nayo agaragaza uburyo Yesu yakomeje kubwira abantu iby'ibimenyetso byo kugaruka kwe. Reka dusome. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Noneho tugiye kumva ibintu bizagenda bikurikirana, maze tuze kugenda tubireba
tumenye ibyabaye, tumenye n'ibisigaye. Icyambere, ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramuka. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica. Muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana bangane, n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka, bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakura. Ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ku isi. Aya magambo arakomeye cyane, kuko umwami Yesu amaze kwitegereza abigishwa be, abonye agiye gutandukana nabo, yakoze ibintu bikomeye cyane. Akomeza kubabwira ibimenyetso bizababaho n'ibizaba kubigisha bazabakomoka. Nibwo ababwiye ati, uyu murongo wa 6, muzumva iby'intambara. Z'intambara zarabaye, ndahamye ndashidikanya ko intambara zabayeho uhereye mu gihe Yesu Kristo yavaga ku bigishwa be akazamurwa. N'uyu munsi intambara zagiye ziyogoza amahanga, intambara zagiye zica abantu benshi. Mwagiye mwumva iby'intambara ya mbere y'isi yose, intambara ya kabiri y'isi yose, intambara zagiye ziba mu bihugu bikomeye, aho abantu bagiye bapfa, abantu benshi batabarika. Ngira ngo intambara zarabaye zirenga, ndetse n'ibijyanye n'intambara, aho jenoside zagiye ziyogoza ibihugu bimwe na bimwe. Ngira ngo mu mateka yacu nabyo biragaragara. Iki rero cyari ikimenyetso yavugaga Yesu, avuga iby'intambara, avuga iby'ishyanga rizatera irindi shyanga, akavuga iby'ubwami buzatera ubundi bwami. Ngira ngo ibyo ntabwo bikiri ubuhanuzi, buri muntu wese arabibona ku buryo ashobora kubihamya, akavuga ati intambara nanjye ubwanjye zangizeho ingaruka, kuko imfubyi nyinshi, abapfakazi benshi, inkomere nyinshi, za kajorite nyinshi, ahantu hirya no hino ku isi ziragaragara. Ngira ngo iki kintu Yesu yakivugaga nk'Imana, kuko yabonaga ko ari ikintu Satani azakoresha kugira ngo ashobore gutuma abantu benshi bagira umubabaro w'ibihe byose. Reka dukomeze turebe ikindi kimenyetso umugaragu w'Imana Timoteyo yanditse, acyandikiwe na Pawulo, avuga ibintu tuzareberaho kugira ngo tumenye neza aho duhagaze. Reka turebe mu rwa 2 rwa Timoteyo, urwandiko rwa 2 rwa Timoteyo, maze turebe icyo ijambo ry'Imana nanone rivuga ku bintu bijyanye n'ibyagombaga kubaho mu mperuka Yesu yabwiye abigishwa be. Reka dusome rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 3 uhereye ku murongo wa 1 turageza ku wa 6. Haranditse ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Reka dusome. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakundana babo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zabo. Abameze batyo ujye ubatera umugongo, kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima.
baremerewe n'ibyaha batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Ariko ku murongo wa 7 hakavuga ngo bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Aya magambo arakomeye cyane. Aya magambo arakomeye cyane. Muri uru rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo yamubwiye ibintu bikomeye byagombaga kubaho mu minsi y'imperuka. Ngira ngo izi ngingo zose ziragaragara hirya no hino mu miryango, ziragaragara hirya no hino, ubwo yavuze tumenye ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye, kuko abantu bazaba bikunda. Se kwikunda biriho? Kwikunda birahari. Kwikunda birahari kuko abantu benshi barikunda. Icya kabiri yaravuze ati abantu bazaba bakunda impiya, bakunda amafaranga. Amafaranga bigeze ku rwego rukomeye cyane kuko abantu benshi baricana bitewe n'amafaranga. Abantu benshi baratobora amazu bitewe n'amafaranga. Abantu benshi ntibakiryama bitewe no gushaka amafaranga. Kandi abantu benshi barashakira amafaranga hayashakirwa naho adashakirwa. Abantu benshi barashakira amafaranga mu bucuruzi budasobanutse. Abantu benshi barashaka amafaranga mu buryo bwo kunyereza imisoro, ku buryo bashaka gukira ku buryo bwihuse. Aha ngaha rero ibyo birakurikira kwikunda, kuko urukundo mu bantu rumaze kugabanuka. Ikindi yavuze ni ukwirarira. Abantu barirarira. Abantu benshi bakagaragaza ibyo bari byo kandi atari byo kubera kwirarira. Abantu baribona. Abantu bafite ubwibone, haba mu myambarire, haba mu miryango bakomokamo, haba mu bisekuruza baturukamo, haba mu bihugu baturukamo, haba mu buryo bumva bakomeye mu buryo bw'amashuri, haba mu buryo abantu bumva bafite intwaro z'intambara. Ibyo bigatuma bibona. Kandi abantu bo muri iyi minsi baratukana. Hano baratukana ku buryo abantu bafite ibitutsi bigoranye mu miryango, abantu baratukana ku mihanda hirya no hino, abantu baratukana. Iki rero ni ikimenyetso nacyo mu bimenyetso Yesu yavuze ko kizaba kiranga abantu b'imperuka. Nubona abantu batukana mu miryango, batukana ku mihanda, batukana hirya no hino, ujye umenya nacyo ko ari ikimenyetso Yesu yavuze. Batumvira ababyeyi. Abana ni ibyigenge, ntabwo bakigirwa inama ngo bayumve. Abana ntabwo bacyumvira ababyeyi babo. Icyo nacyo ni ikimenyetso kigaragaza ko turi mu minsi iheruka. N'indashima. Abantu ntabwo bashima. Abantu ntabwo bashima Imana. Iyo umuntu ageze kuri iki yumva yagera no kuri kiriya. Abantu rero ntabwo bashima. Icyo nacyo ni ikimenyetso batarabera. Abantu ibyo gukiranuka no kwegera Imana ntabwo ari abera, ahubwo ni abanyabyaha. Badakunda n'ababo, nta nubwo bakunda abo bavukana, nta nubwo bakunda abo mu miryango yabo. Batuzura. Ntabwo abantu buzura. Ndetse abantu babeshyerana. Abantu barabeshyerana cyane mu buryo bukomeye. Ahangaha rero iki nacyo ni ikimenyetso kigaragaza, kandi abantu ntabwo birinda. Iki nacyo ni ikimenyetso kigaragaza ko tugeze mu bihe by'imperuka. Ntabwo abantu birinda. Abantu bararya uko bashaka, abantu baranywa uko bashaka, abantu barambara uko bashaka, abantu barasokoza uko bashaka. Abantu ntabwo birinda. Bagira urugomo. Iki gihe cya none usanga abantu bafite urugomo. Abantu barakubitirwa ubusa, abantu baricwa, abantu baranyagwa ibyabo. Urugomo ruragaragara hirya no hino. Icyo rero nacyo ni ikimenyetso cyagaragazaga uburyo ibintu bizaba bihagaze mu minsi y'imperuka. Bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Abantu barakunda ibibanezeza bereye mu byabo aho gukunda Imana. Abameze batyo ujye ubatera ubwoba. Muntu w'Imana ndagira ngo ubwo ibimenyetso byose bigenda bisohora,
ndagusaba kugira ngo wowe wari kugendana nabo aho uhinduke rwose w'umuntu w'Imana. Reka turebe ikindi kimenyetso. Yuda nawe yarabivuze amaze kwitegereza imibereho y'abantu, aravuga ati mu minsi y'imperuka bizaba bimeze nk'uko byari bimeze mu gihe cya Sodoma. Reka turebe muri Yuda igice cya mbere, turasoma umurongo wa 5 tugeze wa 7 muri Yuda. Umurongo wa 5 tugeze wa 7 hari amagambo avuga ngo ndashaka kubibutsa. Niko Yuda yavuze, aravuga ati ndashaka kubibutsa kuko abantu bakunda kwibagirwa. Ndashaka kubibutsa nubwo byose hari ubundi mwigeze kubimenya, yuko Umwami Imana imaze gukirisha ubwoko bw'Abisirayeli kubakura mu gihugu cya Egiputa, hanyuma irimbura abatizeye n'abamarayika batarinze ubutware bwabo, ahubwo bakareka ubuturo bwabo, ibarindira mu minyururu idashira no mu mwijima w'icuraburindi, kugira ngo bacirwaho iteka ku munsi ukomeye. Kandi ni Sodomu n'i Gomora n'imidugudu yari ihereranye naho, kuko abaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe. Iyo midugudu yashyiriweho kuba kabarore, ihanwa n'umuriro utazima. Aya magambo arakomeye cyane. Aya magambo aratwereka uburyo abantu b'i Sodomu n'i Gomora nabo bagaragaweho n'ibimenyetso by'imperuka. Ibyabaye mu gihe cy'i Sodomu n'i Gomora natwe biragaruka bikongera bikatugaragarira, kuko uyu munsi wa none iyo witegereje ukareba ubutinganyi buri hano ku isi, aho abantu bahaguruka kubwamagana, b'abanyabushobozi leta zikomeye zikabacecekesha ngo abo bantu babone uburenganzira bwabo. Iki nacyo cy'ubutinganyi, aho abagabo basigaye ubwabo bashakana n'abandi bagabo, abagore bagashakana n'abandi bagore, abantu ndetse bakaba basigaye bashakana n'inyamaswa, abantu bakaba batikishimbira kwitwa uw'Imana yamuremye. Niba ari umugabo akumva yaba umugabo, ahubwo akaba akwiye yumva yaba umugore. Ibyo nacyo ni ikimenyetso kitwereka ko Yesu Kristo ari kuvuga. Ngira ngo ibyo byose murabyumva kandi murabireba hirya no hino, ariko biteye ubwoba aho abantu basigaye babyemera ndetse bakabishyira no mu mategeko yabo, kugira ngo abo bantu bakora ibisa bityo bahabwe uburenganzira bwabo. Icyo nacyo ni ikimenyetso kitwereka ko Yesu Kristo ari bugufi bwabo. Turebe ikindi kintu gikomeye cy'ibintu biriho bibaho muri iyi minsi, nyamara bikaba byari byarahanuwe n'umugaragu w'Imana Yesaya. Turareba mu gice cya 24, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 24. Turebe noneho ko ibintu bimeze bihagaze neza muri iki gihe. Noneho buri muntu wese abashe kwitegereza, arebe, yibaze ngo ariko ibintu bigenda bibaho muri iyi minsi hari aho bihuriye n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 24, turahera ku murongo wa 4 tugeze wa 6. Iki gice cyose uzagisome kirimo ibintu bikomeye cyane. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyago bizaza ku isi. Ibi byago biza ku isi ni ibimenyetso bigaragaza uburyo Yesu Kristo agiye kugaruka. Mwibuke ko hirya yabwiye abigishwa be akababwira ati muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, avuga n'ibindi bizaba bikurikiye. Ariko umva uko umuhanuzi Yesaya yari yarabibonye, arabyandika. Umurongo wa 4 aravuga ngo igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe, bakica isezerano ridakuka. Nicyo gituma umuvumo uzatsemba isi n'abayibamo bagatsindwa n'urubanza. Nicyo gitumye abaturage b'isi batwikwa hagasigara bake. Aya magambo arakomeye cyane. Aya magambo arakomeye
kuko iyo witegereje ibintu biriho bibera muri iyi si usanga birakomeye. iyo usubiye hariya ku murongo wa mbere w'iki gice cya 24 haravuga ngo dore Uwiteka arahindura isi umwirare, arayiraza, arayubika, atatanya abaturage bayo. Ibizaba ku mutambyi bizaba no kuri rubanda. Aya magambo buriya arakomeye cyane, kandi ngo ibizaba ku mugaragu bizaba no kuri shebuja, ibizaba ku muja bizaba no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kumwishyura. Isi izanyagwa ihinduka umwirare rwose, kuko Uwiteka ari we uvuze iryo jambo. Aya magambo arakomeye cyane. Aya magambo aratugaragariza ko ibintu byose bigenda bibaho. Ubundi mu gihe cyashize ibintu byabaga ku muntu umwe, bikaba ku gihugu kimwe, bikaba ku ishyanga rimwe, ariko ndagira ngo mbabwire ko ibyabaye muri iyi minsi, muri uyu mwaka, ibyabaye muri uyu mwaka w'ibihumbi wa 2020, ubu buhanuzi buriya bwarasohoye. Ubwo mwibuke ko ibibera mu bihugu bikomeye ni nabyo bibera mu bihugu byoroheje, ibibera mu muryango ukomeye ni nawo byo bibera mu muryango ukennye. Mwibuke neza kuko ibi bintu bigenda biba bifite ikindi kintu gikomeye kibiri inyuma, kuko ntushobora kumbwira uburyo iki kintu cyitwa coronavirus gituma imyanzuro ifatwa muri Amerika, ifatwa no mu Rwanda, igafatwa muri Afurika, igafatwa mu Burayi, igafatwa muri Aziya, igafatwa muri Oceania, igafatwa ahantu hose, kandi ikaba imeze kimwe. Iyi myanzuro rero igenda ifatwa igaragaza neza ubu buhanuzi ko ibizaba ku mutambyi bizaba no kuri rubanda, ibizaba ku mugaragu bikaba no kuri shebuja, ibizaba kuri nyirabuja bikaba no ku muja. Aya ni amagambo buriya akomeye cyane. Rero uyu murongo wa 4 ngo igihugu kirarira. Ese ibihugu birarira? Ubukungu bwaraguye, kuko ibyazanaga ubukungu byose birahagaritswe, imipaka irafunzwe, abantu bagendaga mu bukerarugendo, bakoraga inama, binjirizaga igihugu amafaranga, ibyo byose birahagaze. Bituma rero isi icika intege, igihugu kikarira, kandi kikaba kibaye umuhonge. Isi icitse intege, ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo uko bishe amategeko. Hano hajemo indi ingingo ikomeye cyane yo kwica amategeko y'Imana. Kwica amategeko y'Imana nibyo bituma neza ibi bintu byose isi yananiwe kujera bibasha kwigeraho, kuko ibihugu byinshi bifite abanyabwenge, ibihugu byinshi bifite amafaranga, ibihugu byinshi bifite ubushobozi bukomeye cyane, bifite intwaro, ariko aka gakoko kagendera mu mwuka, uyu mwanzi udashobora kumenya aho wamuhera umurwanya, ndahamya ndashidikanya ko Imana yabyemeye kugira ngo abantu bose, babandi bibwiraga ko bafite ubwenge, babandi bibwiraga ko bafite ubushobozi, babandi bibwiraga ko hari icyo barusha abandi, babanze bicare bumve ko Imana ishobora byose. Reka dukomeze turebe ibi bimenyetso icyo ijambo ry'Imana ryakomeje kubivugaho. Reka tugere muri Yeremiya, igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Yeremiya nawe hari icyo yavuze kigaragaza neza ikintu kizaba, kugira ngo ibimenyetso bikomeze byiyongere kuri iyi si, kuko iyi si ikigomba kuyibaho nuko igomba kuzuza igikombe cyayo cyamara gusendera ibintu bikagaragara. Igice cya 6 umurongo wa 16, reka turebe icyo umuhanuzi Yeremiya yavuze.
hari amagambo avuga ngo Uwiteka avuga ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzizi iri aba ariyo munyuramo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu ariko barahakana bati tuzayinyuramo. Ahangaha turahumva ikindi kintu gikomeye cyane nk'uko tumaze kubibona ko Yesaya agaragaje ko impamvu isi iri guhura n'ibibazo nuko abantu bica amategeko y'Imana. Uyu munsi wa none mu gihe abantu badashaka kunyura mu nzira Uwiteka bategeka bagomba no kwemera ingaruka z'ibyo bakora. Reka turebe igitabo cy'Itangiriro igice cya 3 turebe impamvu ibi bintu bigenda bibaho. Twe kwibaza ngo ninde ubyihishe inyuma. Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 17. Reka turebe uba yihishe inyuma y'ibi byose. Igice cya 3 umurongo wa 17. Kadusome. Nadamu iramubwira ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho uzaniye ubutaka kuvuma. Ijambo nashakagamo cyane ni rimwe bivuga ngo uzaniye ubutaka kuvuma. Adamu amaze gukora icyaha, ariko mbere y'uko tuhajya reka tubanze turebe mu Byahishuwe 12 umurongo wa 12 turebe impamvu Adamu yacumuye, impamvu yabiteye. 12 umurongo wa 12 mu Byahishuwe hari amagambo agira nuko rero wajuruwe namwe abaribamo nimwishime, naho we wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito. Hano hari amagambo akomeye cyane. Nuko rero wajuruwe namwe abaribamo nimwishime, naho we wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito. Bari mbabwiye mu kanya ngo ninde uba wihishe inyuma y'ibi byose? Ni Satani, kuko yamanukiye isi afite umujinya mwinshi azi ko afite igihe gito. Satani rero uko mubizi amaze kugera mu isi, muzi ko ari we watangiriwemo n'icyaha mu ijuru. Ageze mu isi asanga umuntu Imana yari yamaze kurema. Nuko Satani ngo aramwitegereza, yitegereza Adamu, aramwitegereza cyane, yibaza aho azamuhera, maze icyo yakoze ni iki? Ni cya kindi twasomye mu Itangiriro igice cya 3 hamwe nababwiraga ngo turahagaruka tuharebe igice cya 3. Twabonye amagambo, hari amagambo atubwira ngo inzoka yoshye ameze neza, afite amagara mazima, afite ubwenge buzima, ashyira hamwe n'Imana. Ariko Lusiferi kuko yari amaze gucibwa mu ijuru yashatse umufatanyabikorwa bafatanya kugomera Imana. Noneho icyo yakoze ni iki? Yararebye asanga nanyura kuri Adamu atari bubishobore, nuko anyura kuri Eva aramubwira ati harya, kuko yagiranye ikiganiro na Sekibi wari wihanze mu nzoka. Nuko umurongo wa 4 iyo nzoka ibwira uwo mugore iti gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Aya magambo arakomeye cyane. Imana yari yababwiye ngo umunsi mwakiriyeho no gupfa muzagenza gute? Muzapfa. Inzoka yo iramubwira ngo gupfa ntimuzapfa, ngo ahubwo muzaba nk'Imana. Aha niho uzingi, aha niho iby'Imana Satani yatangiye kubyivanga. Kuko Imana niba ivuga ngo nimukore ibi, Satani nawe akavuga ngo nimukore ibi. Birasaba noneho umuntu wese kuba afite uburenganzira bwo kwihitiramo icyo agomba gukora, kandi akazabona ibihembo by'ibyo yakoreye. Reka rero dukomeze turebe ibimenyetso bigaragara neza byerekana ko Yesu Kristo ari. Reka turebere hamwe mu
igitabo cy'intambara ikomeye ni igitabo cyanditswe na Elena G. White. Turareba ku ipaji ya 414 maze turebe icyo umuhanuzikazi w'Imana yavuze ku bijyanye n'ibimenyetso biranga ko Yesu Kristo azabagarutse. Ari hafi 414. Reka turebe aya magambo umuhanuzikazi w'Imana, umuja w'Imana Elena White, uburyo yayavuze, uburyo ibintu bizaba bihagaze muri iyi minsi. Ku ipaji ya 414 ku iparagarafi ya 2 turageza kuri 415. hari amagambo avuga ngo muri iyi minsi biraruhije kubona umurongo utandukanya abiyita abakristo n'abatubaha Imana. Abizera b'itorero bakunze iby'abisi bakunda kandi biteguye gufatanya nabo. Satani nawe yiyemeje kubateranyiriza hamwe nk'umubiri umwe, noneho akaza umugambi we wo kubarundurira mu kwizera imyuka y'abadayimoni. Abizera inyigisho z'ubupapa birata ko ibitangaza ari ikimenyetso cy'itorero ry'ukuri. Biteguye kuyobya n'izo mbaraga zikora ibitangaza, kandi abaporotesitanti bamaze gushyira ku ruhande ingabo y'ukuri, aribyo byanditswe byera, nabo bazarindagira. Abizera inyigisho z'ubupapa, abaporotesitanti n'abisi bazemerera hamwe ishusho y'ubutungane idafite ububasha, kandi muri ubwo bumwe hazabonekamo itsinda rinini rifashe icyemezo cyo kwemera guhindurwa n'isi, kandi babona igitondo cy'ikinyagihumbi bategereje igihe kirekire gitangaje. Binyuze mu kwizera imyuka y'abadayimoni, Satani yiyerekana nk'uwifuza kugirira neza abantu bose. Akiza abantu indwara, kandi ahamya ko azanye idini nshya yo mu rwego ruhanitse ifite kwizera gushya. Nyamara kandi nanone muri icyo gihe azaba akora nk'umurimbuzi. Ibigeragezo bye byose birohe imbaraga y'abantu mu irimbukiro. Kutirinda byimuye gushyira mu gaciro, urarikira amahane, ibyo bigakurikirwa no kuvusha amaraso. Satani anezezwa n'intambara kuko ibyutsa inzangano mu mitima y'abantu, hanyuma igatsemba buheriheri abijanditse mu ngeso mbi kandi bavusha amaraso. Umugambi we ni uguteranyiriza amahanga yose mu ntambara, kuko muri ubwo buryo arimo ashobora gucurika ibitekerezo by'abantu, akabibagiza kwitegura kuzahagarara bashikamye ku munsi ukomeye w'Imana. Satani nanone akorera mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye. Yiyigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe, kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ikibimwemereye. Ubwo Imana yamuhaga uburenganzira bwo kubabaza Yobu, mbega ukuntu imikumbi n'amashyo, abagaragu, amazu, abana byose byayoyotse mu mwanya muto, icyago gikurwa n'ikindi. Imana niyo ikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi. Nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova, kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze, ko azahagarika gusuka imigisha ye ku isi, kandi akure uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye, bakigisha abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo. Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe. Azihanganira bamwe kandi bahirwe kugira ngo umugambi we ujye mbere, abandi azabateza ibyago, maze abemeze ko Imana ari ibateje ako kaga. Aha hari amagambo akomeye cyane.
aya magambo ubu ngubu araremereye cyane, kuko tubonye ko Satani ahendahenda abantu, yarangiza akabigarurira, yarangiza akabashora mu ntambara, nk'uko twamaze kubona ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, kugira ngo aba bantu ikiza gukurikiraho ni ububabare, ni ubupfubyi, ni ubupfakazi, kandi abantu bakagira urwikekwe bakanga. Ibyo byose rero Satani nubwo abikora atyo, ntabwo ashaka kwigaragaza ko ari we ubikora. Umva ibindi agerekaho. Igihe yiyereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara n'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero bisigara ari amatongo n'ibidaturwa. N'amagingo aya ubu duhagazemo ari ku murimo we. Satani arateza impanuka, Satani arateza ibyorezo mu nyanja, Satani arateza ibyorezo ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umuraba ukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, kubura epfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi. Imbaraga ze ziri ku murimo. Ngira ngo ibi nta muntu n'umwe wabihakana, kuko abantu murebye umuriro waduka, mukareba inkubi z'umuyaga, ibintu biriho byaduka muri iyi minsi, ukareba impfu z'abantu bagenda bapfa buri munsi bicwa n'icyorezo cya coronavirus, uhita ugaragarizwa neza yuko ibyo umuhanuzikazi w'Imana yavuze bitaraba biri kugenda bishyika bikagaragara. Kuko ngo igihe yiyereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye, ashobora kubakiza indwara. Icyo ni ikintu kimwe Satani akora, kuko ari nawe uziteza. Azateza indwara n'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero bisigara ari amatongo n'ibidaturwa. Uyu munsi wa none nta karabo. Ibi twavuga ko ari imigendo, ariko ibise biri inyuma. Ngombwa rero ngo umuntu w'Imana wese yitegure, kandi uwumva aya magambo yitegure, kuko ibi ni ibimenyetso bitagerwa impaka bigaragaza ko Yesu agiye kugaruka. Ngo n'amagingo aya ari ku murimo we. Satani arateza impanuka murazumva, indege ziburirwa irengero, izihanuka, umuyaga utera mu nyanja ukarimbura amato n'abantu bayarimo batabarika, ibyorezo mu nyanja no ku butaka ni ibintu bigaragara, umuriro wa kirimbuzi, umuraba ukaze, imyuzure, inkuba zikubita abantu, imyuzure igenda igatsemba imijyi n'ibirorero, imiyaga y'ishuheri itwara amazu, kubura epfo na ruguru, abantu ugasanga bazazaniwe barabura epfo barabura ruguru, ntacyo kurya, ntacyo kwiyorosa, ntaho gutura, ibishyitsi bikarigatagura amazu hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi. Imbaraga ze ziri ku murimo, imbaraga za Satani ziri. Ikindi gikomeye cyane, yarari ku mwero w'ubutaka, wajya kureba ugasanga ibibaya byari byuzuyemo imyaka hirya no hino. N'aha mu gihugu cyacu mu Rwanda biragaragara, ugasanga imyuzure iratwara amazu, iratwara imyaka, iruzura mu bibaya, imirima, abantu bagasubiranamo bavuga bati uyu nguyu niwe wabiteje, uyu niwe wabiteje. Oya, Satani niwe ubyihishe inyuma, kuko umwana w'umuntu nta kindi yakora ngo babihagarike. Abantu baravuga bati wenda nuko abantu badakamura ibishanga, nuko badashyiraho ingomero, nubwo bazishyiraho bizarengerwa, kuko ni ibimenyetso byo kugaruka kwa Kristo. Yarari ku mwero w'ubutaka, maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho. Ahumanya umwuka wo mu kirere, ahumanya umwuka wo mu kirere, kugeza igihe abantu benshi umunsi wa none baragenda bapfutse umunwa, kuko bari gutinya umwuka uhumanya. Umuntu akareba mugenzi we akumva ari bumwanduze. Ibi byose ni Satani ubyihishe inyuma. Abantu isi yose bapfutse umunwa, kuko bari gutinya umwuka uhumanye uva mu kirere. Uwo ni Satani umuteza n'abakozi be. Abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi, ari nako birimbura. Kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa. Isi iri mu cyunamo, ihindutse amatongo. Koko isi irononekaye, ihindutse amatongo, izarimbukana n'ibikomerezwa byayo. Isi yandavujwe n'abayituye, kuko
bishe amategeko y'uhoraho, ntibubahirije amategeko ye, bishe n'isezerano rihoraho yagiranye nabo. Ngizi ingaruka zo kwica amategeko y'Imana. Abantu ibigenda bibabaho n'ibindi bitaraza biteguye bizaza, biraterwa nuko bica amategeko y'Imana. Kandi uwo mushukanyi ruharwa Satani azumvisha abantu ko abakorera Imana aribo bateje ibyo byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja abubahiriza amategeko y'Imana ko aribo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru dimanche. Kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo bikazahagarara ari uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose, kandi ko abakomeza gushyigikira itegeko rya kane baba batesheje umunsi w'icyumweru icyubahiro cyawo, ndetse ko bahungabanya umutekano mu gihugu kuko bakibuza umugisha w'Imana kandi bakadindiza ubukungu bwacyo. Icyo kirego cya kera cyarezwe umugaragu w'Imana kizabyutswa, kandi impamvu zizaba ari zimwe. Maze Ahabu abonye Eliya aramubwira ati, mbese ni wowe n'umuruho wateje Isirayeli? Eliya aramusubiza ati, erega si jye wateje Isirayeli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so, kuko mwaretse amategeko y'Uwiteka mugakurikira Bali. Nibwo abantu bazazabiranywa n'uburakari babitewe n'amazimwe babwiwe, maze bibasire abagaragu b'Imana nk'uko babahakanyi bo mu Bisirayeli bibasiye Eliya. Imbaraga ikora ibitangaza yigaragariza mu myuka mibi y'abadayimoni, izibasira bahisemo kumvira Imana kuyirutisha abantu. Abavugana n'imyuka mibi y'abadayimoni bazatangaza hose ko yatumwe n'Imana kwemeza abatemera kuruhuka ku cyumweru no kubemeza ikosa ryabo. Babahamirize ko amategeko y'igihugu akwiriye gukomezwa nk'amategeko y'Imana. Bazaganyishwa cyane n'ubugome bukabije bwamamaye ku isi, kandi bashyigikire ubuhamya bw'abigisha b'amadini buvuga ko kuba ibyamwuka byaracogoye cyane byatewe no kuzirura icyumweru. Isi yose izarakarira bikomeye abazaba banze kwemera ubwo buhamya bwatanzwe. Ahangaha umuja w'Imana yagaragaje neza uko bizaba bimeze, kandi neza aho duhagaze aha nuko bimeze. Reka rero turebe amagambo ari mu ntambara ikomeye nanone ku ipaji ya 30 ku iparagarafi ya 2. Turebe neza ibyabaye ku Bisirayeli ko bigiye kongera kuba muri iyi minsi. Iratubwira ngo ntabwo Imana yitwara ku munyabyaha nk'imucira urubanza rw'igicumuro cye, ahubwo abanze kwemera ubuntu bwayo irabareka bakagerwaho n'ingaruka z'ibyo bakoze. Umucyo wose umuntu yanze kwemera, umuburo wose asuzuguye, icyifuzo cyose yirundumuriyemo no kugomera amategeko y'Imana kose, biba ari urubuto rubibwe kandi rutabura gutanga umusaruro. Iyo umunyabyaha arwanyije mwuka w'Imana ryimazeyo, amaherezo mwuka akurwa kuri uwo munyabyaha, maze agasigara atagishoboye gutegeka ibyifuzo bibi bya kamere, kandi adafite umurinda ubugome n'urwango bya Satani. Gusenywa kwa Yerusalemu ni umuburo ukomeye kandi wo kwitonderwa, ugenewe abantu bose bakerensa impano z'ubuntu bw'Imana kandi banga kwemera kwingingana imbabazi kwayo. Nta gihe higeze hatangwa igihamya kiruta iki cyerekana urwango Imana yanga icyaha, kandi cyerekana igihano umunyabyaha azahabwa nta kabuza. Ubuhanuzi bw'Umukiza bwerekeye urubanza Yerusalemu yaciriwe
bugomba kongera gusohozwa mu bundi buryo. Kandi amarorerwa ateye ubwoba yabaye kuri Yerusalemu yerekana gusa ishusho ntoya y'ibyo bindi bizabaho. Isenywa ry'umujyi watoranijwe n'Imana ritwereka akaga kazagera ku isi yanze kwemera imbabazi z'Imana kandi igasuzugura amategeko yayo. Mu binyejana byinshi iyi si imaze iri mu cyaha yaranzwe n'amateka mabi bikabije y'umubabaro n'agahinda byageze ku bantu. Imitima y'abantu irarwaye kandi intekerezo zabo zigenda zicogora mu byo kumenya ubwenge. Kugomera ubuyobozi bw'ijuru byabazaniye ingaruka mbi bikabije. Nyamara hari ibindi byahanuwe birusha ibyo kuba bibi bitaraboneka ubu ngubu bitegerejwe. Ibyaranze ibihe byahise, intambara z'urudaca zagiye zikurikirana, amakimbirane, imyivumbagatanyo, ibyuma abafite intwaro bari bifurebye mu ntambara, byose n'imyenda igaraguwe mu maraso, nk'uko muri Yesaya igice cya 9:5 habivuga. Mbega ukuntu ari ubusa ubigereranije n'ibiteye ubwoba bizabaho igihe mwuka w'Imana ukumira ibibi azaba yakuwe ku nkozi z'ibibi, atagikumira gusandara kw'irari rya kimuntu ndetse n'umujinya wa Satani. Icyo gihe abatuye isi bazabona ingaruka z'ubutegetsi bwa Satani kurenza uko baba barigeze bazibona mu bihe byarangiye. Amagambo arakomeye cyane. Ibi turebesha amaso bigenda biba. Ibi ni ingaruka y'ibyo abantu ubwabo bakora banze gukurikiza amategeko y'Imana. Ahagana hepfo haratubwira ababona ibyo bimenyetso bibanziriza kuza kwa Yesu bagomba kumenya yuko ari hafi ndetse ageze ku rugi. Matayo 24:33 yatubwiye atuburira nuko namwe mube maso. Muri Mariko 13:35 abita kuri uyu muburo ntibazigera bahera mu mwijima ku buryo uwo munsi wabagwa gitumo. Nyamara ku batazaba amaso umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Rwa mbere rwa Bitesalonike igice cya 5:2-5. Ntabwo abatuye isi biteguye kwemera ubutumwa bugenewe igihe cya none kurusha uko abayuda bari biteguye kwemera kwakira umuburo w'umukiza warebaga abanyabyaha. Mu gihe ubuzima bw'abantu bugenda nk'uko bisanzwe, mu gihe abanyabyaha bahugiye mu bucuruzi no gushaka amafaranga, mu gihe abayobozi mu by'idini bazaba barata gusa amajyambere y'ubwenge bw'isi bagezeho, abantu nabo bakihenda ko bafite umutekano, icyo gihe nibwo kurimbuka gutunguranye kuzagwira abo bose bazaba badamaraye n'abanyabyaha, nk'uko umujura aza mu gicuku akiba mu nzu itarinzwe kandi ntibazabasha kubikirana hafi. Ubwoko bw'Imana aha aratubwira neza ko iyi minsi ya none abantu bahuze, abantu barahugiranye, mu gihe ubuzima bw'abantu bugenda nk'uko bisanzwe, mu gihe abantu bazaba batwawe n'ibinezeza, bahugiye mu bibazanira inyungu z'isi, bahugiye mu gucuruza no gushaka amafaranga, mu gihe abayobozi mu by'idini bazaba barata gusa amajyambere n'ubwenge bw'isi bagezeho, abantu nabo bakihenda ko bafite umutekano, icyo gihe nibwo kurimbuka gutunguranye kuzagwira abo bose bazaba badamaraye n'abanyabyaha, nk'uko umujura aza mu gicuku akiba mu nzu idafunzwe kandi ntibazabasha kubikira na hato. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane atwereka ko dukwiye kuba maso, atwereka ko ibyo turebesha amaso, ibituzengurutse, ibi byose biragaragaza neza ko Yesu Kristo ari bugufi.
ndagira ngo nkurarike muvandimwe, ndagira ngo nkurarike mushiki wanjye, ndagira ngo nkubwire ngo ibi ngibi urebesha amaso hagiye kubaho ndetse ibirenze ibyo umuntu yatekereza. Ndagusaba rero kugira ngo muri iki gihe tugezemo gikomeye urusheho kwegera Imana, kandi nk'uko ibyahanuwe bigenda bisohora buhoro buhoro, aba ariko nawe witegura Yesu Kristo ugiye kugarura, maze naza tuzabashe kumusanga. Reka turangirize ku magambo agaragara mu gitabo cya Yesaya cy'umuhanuzi Yesaya 55 umurongo wa 8 n'uwa 9. Hari amagambo akomeye atubwira ngo 55 umurongo wa 8 n'uwa 9, erega ibyo nibwira sibyo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanyu, niko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, n'ibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Aya magambo arakomeye cyane, aratubwira ko inzira z'Imana zitandukanye n'inzira zacu, kandi ibyo twibwira bitandukanye n'iby'Imana yibwira. Rero turasabwa gucishwa bugufi kugira ngo twumvire imiburo ibi byose twamaze kubona by'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu giye kudutungura, ahubwo turushaho kwitegura. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu.